Ibihe byiza abakunzi b'ikiganiro menya kuba kuri Victory TV nk'isanzwe muri kumwe nanjye Uwera Joseline akapa Jojo. No munsi rero turi mu karere ka Kicukiro umurenge no wa Gatenga turi mu kagari ka Karambo. Twasuye ikigo cy'amashuri nkuko muri kubibona ni Melkisedeki Nursery School, tugiye kuganira nabo. Ni ikigo cya Nursery School nkuko muri kubibona rero. Tugiye kugenda tuganira n'abana ese muri iki gihe cya COVID-19 abana bari kwiga gute, ibintu bimeze gute, ese ireme ry'uburezi riri gukorwa gute, ese nizembogamizi bahuye nazo muri iki gihe cya COVID-19. Nkuko muri kubibona urabona ko abana bari muri siporo hano, baratangiye bari muri siporo, bagiye kujya mu mashuri bagiye kwiga. So ni Victory Television tugiye kuganira n'abana biga gute, ese mu gihe cya COVID-19 babimeze gute, babayeho bate, abarimo bigisha bate. Reka tuganire nabo mu byinshi bitandukanye. Ni Victory Television muri kumwe nanjye Uwera Joseline akapa Jojo. Nshimira Jojo ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Haburigira Valence. Peace kuri mwese abadukurikiye. Wow, akobwa keza, bite byawe? Meze neza. Umeze neza cyane, ngaho uvuga cyane kugira ngo abantu badukurikiye batwumve ubundi bapepere gutya. Pepera hari pepere. Witwa nde? Nitwa Gihoza Yusira Keza. Wow, keza. Uri mwiza ubwo rero? Uri mwiza? Hanyuma Keza, wiga mu kangahe? Niga mu wa kabiri. Wiga mu wa kabiri, ubwo ni muri nasari. Mu wa kabiri abari muri top? Abari muri top. Mu ishuri mwiga iki? Wigeze mu ishuri mwiga iki? Twiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20. Wow, tapensi uzi kuzikubara, uzi n'icyongereza. Ngaho tubwire alphabetic correctors. Alphabet correctors, uruvande rw'inyuguti zose A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Wow, tapensi keza, kuzaba na Miss D. Uzi no kuvuga icyongereza? Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 5. No kuvuga icyongereza. Reka tuganire mu cyongereza, sibyo? Good morning Keza. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. What's your name? My name is Joseph Keza. Wow. And how old are you? I'm 5 years. Wow. Keza, ufite izihe nzozi?
nzaba umuganga njye mvura abantu. Wow, ariko tapesi zikuri kunyemeza. Uzaba umuganga ujya uvura abantu. Wow. Hanyuma Keza, ufite hari inshuti ugira? Hari inshuti ugira? Ngaho usuza nk'inshuti zawe zidukurikiye. Iyi ni televiziyo yagusuye. Nitwa Gihoza Yisira Keza. Urasuhuza nde? Ndasuhuza Jovia na Korovisi. Korovisi ni umuhungu? Ni umusheri wawe? Ni umusheri wawe? Ufite na sheri? Ndasuhuza n'abandi. Shema n'abandi bose badukurikiye kuri televiziyo bose ndabashuhuje n'ababyeyi banjye. Ni nk'iki wabwira ababyeyi bawe badukurikiye muri aka kanya bafite umukobwa mwiza Keza, umukobwa wifuza kuzaba umuganga uri kwiga cyane, ni nk'iki wabwira mama na papa, urababwira iki? Wenda nababwira ngo bazangurire igipupe na kamera, ubundi njye mfotora abantu bose badukurikiye kuri televiziyo, ngende mbafotora bose. Bazakugurira igipupe na kamera? Wow Keza. Ushaka telefone ariko bazayikugurira warakuze kuko uri umwana? Numara gukura bazakugurira na telefone. Nimara gukura papa azangurira telefone n'igipupe n'amarinete. N'amarinete, ukunda amarinete? Hanyuma Keza, ubundi wabaye wa kangahe? Nabaye uwa kabiri. Wabaye wa kabiri. Uri n'umuhanga cyane mu ishuri. Wumva uzagera nk'ikindi gihembwe ukaba wa mbere? Nyine nzaba uwa mbere koko papa azampa bravo angurire n'akamodoka. Wow, papa azaguha bravo akugurire n'akamodoka. Abana duha amashyi Keza kuko azaba uwa mbere. Ndi kumwe n'umusore mwiza cyane hano, witwa nde? Irakoze Joshua. Joshua, vuga cyane. Turi kumwe nande? Irakoze Joshua. Irakoze Joshua. Joshua, amakuru? Meza. Umeze neza cyane? Yego Joshua. Hanyuma Joshua, iyo uvuye ku ishuri ukajya mu rugo, iyo ugeze mu rugo ukora iki? Ndarya, nakaryama, nakabyuka nkora homework, ubundi nakahita ejo mu gitondo nakazayishyura teacher. Wow, iyo ugeze mu rugo urarya ukaryama hanyuma ugakora na homework, hanyuma mu gitondo ukayishyira teacher. Joshua, wumva ufite izihe nzozi numara gukura? Wumva uzaba iki? Nzaba umupolisi. Wow, wumva uzaba umupolisi ukajya urinda umutekano w'abantu. Kubera iki wumva uzaba umupolisi? Kuki wahisemo kuba umupolisi? kugira ngo abantu bazaza bibonzaje mbafunga. Ufite inzozi zo kuzajya ufata abajura? Umujura wese wibye ukagenda ukamufata? Ntabwo ufite se ko umujura ashobora kukubabaza cyangwa se akagukubita? Bakugura imbunda. Uzahita ugura imbunda? Imbunda urayizi? Wayibonye hehe? Wayibonye mu bapolisi. Hanyuma se Joshua, coronavirus urayizi? Ni iki? Ni agasimba gatoya. Kameze gute? Sinzi. Ntabwo urakabona? Ni agasimba. Hanyuma se gatwara iki? Gatwara korona. Gatwara korona. Hanyuma kugira ngo umuntu yirinde coronavirus ni ibiki akora? Yambara agapfukamunwa. Ikindi akora ni iki? Akahita ajya ku muhanda. Hanyuma Joshua, iyo uvuye mu rugo uje ku ishuri, mbere yuko winjira mu kigo, ni iki mubanza gukora? Turakaraba tugahita tujya mu ishuri. Mubanza gukaraba amazi meza ndetse n'isabune. Yego.
hanyuma hari igihe wari wagenda udakarabye? Hari umuntu uba uri tica muba muri kumwe? Mwese Joshua, nk'ubu nimba mama na papa bari kukureba, ni nk'icyo bababwira ati nimba uwa mbere papa na mama muzangurira iki? Nangurira moto cyangwa igare. Ushaka azakugurira moto cyangwa igare, hanyuma ujye uritwara. Ni icyo cyonyine wumva? Hanyuma ni papa uzakugura moto cyangwa igare, mama yakugurira iki? Yangurira igare, papa akangurira moto. Ushaka igare na moto byose? Joshua, twakomeje tubibutse ko iki ari ikiganiro menya kubaho kica kuri Victory Television. Muba muri kumwe nanjye Uwera Joseline akapa Jojo. Turacyari mu kigo Melkisedeki Nursery School, turacyaganira n'abantu batandukanye. Hano ndi kumwe n'umumama mwiza cyane. Ikaze kuri Victory Television, utangira unatwibwira. Murakoze, nitwa Uwimana Angelique, nkaba ndi teacher wigisha muri Top, nkaba na directrice wa Melkisedeki Nursery School iherereye mu Karambo. Murakoze. Wow, iherereye mu Karambo. Hanyuma tugiye kuganira, iki ni ikiganiro menya kubaho, tuganira n'abantu batandukanye ku bijyanye n'uburezi, ku bijyanye na business, ku bijyanye n'imibereho y'abantu batandukanye. Reka duhere ku kibazo cya mbere. Gufungura kw'amashuri wabyakiriye ute? Gufungura kw'amashuri rero navuga ko twabifashe nk'inzozi, byaranshimishije cyane. Urabona twari tumaze hafi umwaka abarimu twicaye, noneho cyane ko prive ntago dupfa kubona umushahara, tubona umushahara uko twakoze. Byaranshimishije cyane, nari nkumbuye abanyeshuri, nkumbuye morale, nkumbuye story z'abanyeshuri, nari nkumbuye ishuri cyane. Byaranshimishije cyane pe, na n'ubu kandi ndacyishimiye. Wow, byaragushimishije cyane. Ese mu gutangira hari imbogamizi mwahuye nazo? Imbogamizi twahuye nazo ni nyinshi cyane. Urabona muri nasare abana bari batoya, gufata umwana w'imyaka 3 ngambara agapfukamunwa bakaduta, ukirwa ukagatora ukagasubizamo. Twahuye n'imbogamizi nyinshi cyane kudupfukamunwa tw'abana. Noneho bamenyereye kuvuga iyo bicaye nko mu ishuri kubigisha nk'akaririmbo cyangwa se amasomo, agomba kuba yapfutse umunwa, niyo asubije ntubimenya kubera ko umunwa aba yawupfutse. Twahuye n'imbogamizi nyinshi cyane kubera iyi covid, nta kundi ariko cyane kudupfukamunwa tw'abanyeshuri bitubera imbogamizi, ariko tugenda tubicamo gahoro gahoro. Batangiye kumenyera baratwambara, nuko nimo biraza. Nese ubona kwiga kwabo bitazasubira inyuma? Ubona ari iki mukora kugira ngo uko bigaga nubwo hashiki icyorezo bakaba bambara udupfukamunwa bijye kuri wa murongo n'ubundi wa mwana, nubwo utabasha kumenya ibyo ari kuvuga yambaye agapfukamunwa, ariko stili n'ubundi ataha afite bwa bumenyi n'ubundi aba yaje gushaka? Ubundi nka kuriya baba bari kuvuga, twe tugerageza ku buryo ugenda umwegera ukavuga ati subiramo uvuge wenyine, akabivuga wakumva bisubiyemo ari wenyine, ukavuga ati yabifashe. Ukegera n'undi wabonye atavuga neza kubera agapfukamunwa, ukamwegera ukamuhagurutsa ukavuga ati subiramo wenyine, ukagenda utoranya umwe nyine kugira ngo hatagira utakara, bose bagendere kuri line imwe. Ese ubundi hari ikibazo mwani mwahura nacyo kubera covid, abana n'ababyeyi bikaba bitari kugenda neza? Iki kibazo duhura nacyo n'ababyeyi, ukureba uko umubyeyi akavuga ati ngiye tica uriya mwaka twatangiye narishyuye minervare, narishyuye ibikoresho, narazanye za hygienique, ntago nzongera kubizana. Umuntu akamuga ati rero uzongera ubitange kuko twatangiye ibintu bishyashya, uzatanga minervare. Ati nzatanga minervare gute kandi naratanze indi na minervare natanze umwana katize, ubwo urumva natanga indi gute? Ubwo rero tukabura ukuntu tubigenza, tugatuza. Gusa nyine bamwe bagenda babyumva bakabyumvishanya n'abandi kubera amanama tubashishikariza yo gukora, tukabaganiriza, bamwe bagenda babyumva buhoro buhoro. Nyine nize mbogamizi wahuye nazo kubera kiriya cyorezo se, cyangwa ibibazo wagiye uhura nabyo byazanwe n'iki cyorezo nk'umwarimu wari uri mu rugo atari kwigisha? Kiriya cyorezo cyatuzaniye ingorane pe, nta muntu kitagizeho ingaruka, ariko cyo noneho twebwe abarimu ho rwose byari bikaze cyane, kuko kiriya cyorezo kuva cyatangira ibigo bimwe bya prive ntabwo tubasha kubona umushahara nka leta.
twebwe prive zimwe na zimwe duhembwa ari uko twakoze. Ubwo muri iyo guma mu rugo twaricaye, nta gufata ku mafaranga, twaricaye paka, nta no gufata n'igiceri ko twe duhembwa ari uko amashuri yatangiye twakoze, yaba ari muri vacances ntabwo duhembwa, ntabwo tubona ku mafaranga. hanyuma tubwire ubona ari iki gikwiye gukorwa kugira ngo iterambere rya mwarimu rigere kure? Icyo mbona gikwiye gukorwa nk'uku nguku, twenda hari amaprive menshi cyane adahembwa muri vacances, hari ayahembwa muri vacances, ariko hari amaprive menshi adahembwa muri vacances. Ngiye ikintu nakwifuza nuko byibuza nubwo bataduha umushahara wose mu gihe twicaye turi muri izo vacances, ariko byibuza akaduha nka 1/2 natwe mu gihe twicaye mu rugo tukagira icyo tubona. Ntitube nk'abandi ngo tuzarya uko twakoze mu gihe tubanye iyo vacances y'umweru cyangwa se y'ukwezi kose gushire nta n'umushahara nta n'igiciro cy'atanu tubonye. Nifuza ko badufasha natwe prive zimwe na zimwe bagira ikintu batugenera. Hanyuma turi kugana ku musozi w'ikiganiro nimenya kubaho kuri Victory Television, muri kumwe nanjye Uwera Josephine akapa Jojo. Turi kuganira na directrice ndetse akaba n'umwarimu. Hari agatopike tujya tugira mu kiganiro menya kubaho, tubaza abo twasuye ese ni iki murusha abandi. Ubwo turahita tuvuga ngo muri nursery ziri mu gihugu cy'u Rwanda ni iki murusha mwebwe nk'ikigo cyanyu murusha izindi nursery zose? Ikintu niziyo kuri Melkisedeki Nursery School iherereye mu Karambo nuko nzi ko twita ku banyeshuri, turabigisha koko naho ugeze hose ukabaza ati umwarimu bita Teacher Ange Karambo baramuzi. Nari n'abana baturuka mu Gatenga ku Isonga bakaza kwiga mu Karambo kuko twita ku bana. Nta mwana tujya twigisha hano ngo ave muri garden yahanganga agiye mu wa mbere, ahantu hose agiye baba bavuga turi mwana turutse kuri Melkisedeki pe. Cyane no abana bo muri top bo turabigisha kuko umwana wo muri top uvuye muri top urangije Melkisedeki akajya mu wa mbere primaire neza ibyo bamwigisha byose abireba aho cyangwa Urakoze cyane Ange Uwimana. Murakoze cyane. Nkuko mwabibonye twasuye ikigo Melkisedeki Nursery School, tugiye kuganira n'umuyobozi wabo ari we Dr. Bishop Nyirinkindi Thomas Ephraim. Agiye kutuganiriza byinshi bitandukanye. Mwabonye abana uburyo biga, uburyo baza ku ishuri, mwabonye uburyo bitwara. Tugiye kuganira n'umuyobozi wabo atubwire byinshi bitandukanye. Ese iki kigo cyatangiye ryari? Ese nayahe mahame iki kigo kigira? Reka tubwire byinshi bitandukanye. Ikaze kuri Victory TV Dr. Murakoze. Nuko maze kuvuga amazina yanjye yavuze Bishop Dr. Nyirinkindi Thomas Ephraim, abandi umuyobozi w'iki kigo Melkisedeki Nursery School, kikaba kandi gishamikiye ku itorero Église de Dieu du Nouveau Testament. Ntabwo twatangiye mu buryo nkuko bavuga za business nk'ibindi business cyangwa n'amashara business. Twebwe twabitangiye kuko byari muri gahunda ya stati zacu yuko tugomba kugira uburezi. Ni bimwe mu byo tugenda ko kwita ku burezi cyangwa se ku buzima. Tukumva ko tugomba nyine twigisha ijambo ry'Imana kandi abantu bakiga ijambo ry'Imana biga n'ubundi bumenyi bishingiye nyine ku mashuri. Nicyo gituma twatangiye itorero muri 1979, ariko ubwo tutangirana nyine no kubwiriza ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana no kwigisha abana. Ariko muri ibyo bihe ntabwo byatworoheye bitewe nuko rimwe ndetse ntibemeraga za école gardienne tuzishinze baje baratubwiye ngo turi kuroga abana. Nicyo natangaye ahubwo kubona ubu ngubu barabigize itegeko. Ariko muri ibyo bihe badufungiye insengero nyinshi n'ahantu henshi twari dufite za école gardienne, bazifunga turabireka.
tubona dushishikarira ku by'ubuzima gatozi, tubona ubuzima gatozi muri 1991 mu kwa 11 tariki ya 7 kwa 11 ngo twabonye ubuzima gatozi, ariko ubuzima gatozi ntitwashoboye kubwishimira kuko kubunezererwamo ngo dukore imirimo kuko twayiyemeje muri statut yacu kuko hahise habaho jenoside yakorewe abatutsi 1994. ubwo rero nyuma rero muri 1995 cyane cyane nkuko twagombaga nyine gufatanya n'abandi kubyutsa mu Rwanda no kugira ngo turebe ko u Rwanda rwari rwarasambutse. ubwo rero nanone cyane ndetse twabisabwe n'umurenge badusaba ko twagerageza gufasha abana no gushinga nyine Ecole Gardienne, bishobotse twagira n'andi mashuri. ubwo rero 1995 niho twatangiye Ecole Gardienne Melchizedek Nursery School. uko icyo gihe twakoranaga n'umushinga nanone wa Compassion International. iyo Compassion International ikigo cyacu hano cyaje kuba gito, ahantu hato bavuga ko ari hatoya, bituma bakimurira ahandi ku rindi torero, twebwe dusigarana nyine Ecole Gardienne yacu. ariko nabwo ntabwo muri ibyo bihe ntabwo twacitse intege, ahandi nabo twari tubafite za Ecole Gardienne. dufite Ecole Gardienne Muhanga, dufite Imbazi muri Huye, dufite Ecole Secondaire ikaba ifite na Ecole Gardienne. ariko ho twabanje naho twari twarabanje Gardienne kera ahitwa muri Rusizi, ahitwa Umwegera. hari hamaze ku kigo cyaragutse gifite Ecole Secondaire Umwegera muri Rusizi, mbese mu karere mu murenge wa Mwegera Gikundavura, ariko ni muri Rusizi. ubwo rero hano kuko ariho mazu yo tuvuga, twakomeje rero kugira Nursery School Gardienne. ubu ari intego yacu nyine no kurerera u Rwanda, kurerera Imana no kurerera u Rwanda. hanyuma mwabivuze neza cyane ko umwana apfa mu iterura. nkamwe mubona ni iki gikwiye gukorwa kugira ngo ireme ry'uburezi ribe international cyangwa se rigere kure? mu by'ukuri ubirebye sinavuga nuko nyine amase ya kera atagiho mu rutaro, yuko twigaga n'ubu wabyita kera, ariko hari hakwira ireme ry'uburezi. yuko umuntu yarangiza mu mwaka wa 5 avuga Igifaransa, yashobora kwigisha umwaka wa 3. ndibuka ko bigeze kumbura mu ishuri ngo njye kwigisha, kagiye kwigisha baje kunsuzuma, inspecteur diocese amherite ntabwo nari narize ngo ndi ku cy'uburezi, kuko nari nahisemo njya kwiga mva mu nzobere mu ishuri. ariko icyo mvuga ni uko hariho gahunda ihamye yo kwigisha abana. muri iki gihe mbona turi kwigisha mu Cyongereza, ejo mu gitondo bazana Igifaransa, twigisha Igifaransa, ejo mu gitondo bazana Icyongereza. niba rero ko kuvuga ngo niba dushaka kuba bilingue tuzige zombi, kandi zose zigire gahunda ihamye kandi zigishwe nanone n'abazizi. kuba turi gutangira kwigisha mu Cyongereza, abazi Icyongereza ni bakeya, nabo bashobora kukigishamo ni bakeya. none bazakomeza batyo. uretse ko numvise ari umwe mu bayobozi yavuze ngo yajyaga ajya kwiga Icyongereza, hanyuma akagaruka akaza akakigisha abandi, bakomeza bakiga baramenya. nibyo ariko byaramabura kindi. intumbero mufite muri uyu mwaka? muri uyu mwaka yacyo twari dufite cyane twagizeho cya mbere cyo twifuzaga ko nyuma nanone tugira abana benshi
kandi tukifuza ko abana nyine bamenya, tukifuza ko abana no gukurana neza n'ababyeyi cyane cyane, gufatanya n'ababyeyi nyine izindi nzego z'ubuyobozi za leta, kandi tukifuza ko abana nyine, twifuza ko abana bacu bazagenda bamenye, bakajya bavuga nyine ngo abana bize kuri Melkisedeki Nursery School, cyane imbere yacu ko abana bamenya, ko abana bagira uburere kandi bakagira discipline. Niyo nacyo dutoza abantu cyane, n'abana biwanjye nababwiraga kugira discipline, kuko discipline niyo gikuru cyane gituma umuntu nyine ashobora kugera ku cyo yashaka kugera, cyangwa icyo abandi bamwifuzaho, nuko bafite discipline. Mwabibonye rero twasuye ikigo Melkisedeki Nursery School, twaganiriye byinshi bitandukanye nk'uko mubona abana bameze neza cyane, batuganirije bazi kuvuga icyongereza, bamwe bafite inzozi zo kuzaba dogiteri, abandi bafite inzozi zo kuzaba abapolisi bakajya bafata abajura, ni byinshi bitandukanye. Ni byiza cyane kubona abana nk'aba, burya bajya bavuga ngo umwana apfa mu iterura. Rero iyo umwana ahawe uburere akiri mutoya akura neza ndetse akazaba umuntu w'umugabo. Rero reka dushimire abakunzi bacu badukurikiye, tubifuriza kugubwa neza, ndetse n'abandi bana badukurikiye, namwe mukomeze mwige. Kwiga niwe musingi w'iterambere, nimwe muzaba abayobozi b'ejo hazaza, nimwe muzaba perezida, nimwe muzaba abadogiteri, nimwe muzaba abanyamakuru, nimwe muzaba abarimu. Mukomeze mwige hanyuma mwitware na neza. Tubifurize kugubwa neza mwirebera Victory Television. Mwari kumwe nanjye Uwera Joseline, naho ubutaha. Ciao.